y'umukino w'asifuzi baza kuruca bararame Ruzinda Nasoro ari mubaza kuhita burira indege kuko ku makuru ufite ku isa isa saba z'ijoro Ruzinda Nasoro Samuel Wikunda Musa uherutse guhabwa inkoni y'ubushuma no kugira twikipe ya Rayon Sport ni barwa tubye ya Abdul muba Francis rero gutsindwa no match kuko urabizi ko natinwe no match arabagiye na Crema abo babasha gutanga ubutumwa babwira abantu barakina kuko igikome cy'umuntu kiratangira ndetse ntiwanakibara ikaze muri stade ahita usubiza kwa Ganijuro ataka zo mupira muri surface Jaber ataka mupira ya free dariko Ganijuro ataka zo mupira muri surface Jaber ataka mupira ya Ganijuro ataka zo mupira muri surface Jaber ataka mupira ya free dariko bonza cyane ruvumbo atangara kwa ishimwe Didier reka turebe Leandre onana ariko umupira navuga ngo uyu ni umupira navuga ngo ufite makabaraga umupira Pierre afashe ku mota 20 shot on target ya mbere equipe ya Rayon Sport umupira onana yarateye navuga ko rero ari mwiza cyane kuko umupira uvuye kwa Mucyo Didier Junior ahita awukina rimwe Wirere Sombonana akubita fente imwe hariya asa naho arimo arasohoka ashaka inzira atera umupira kubera ko yasaga no yari yakuruye cyane niba mvona ko ishota ateye isaga no yasaga no ridafite hari no byo wenda ashobokaga kuri Irlande wenda kuko ahantu hari mu byukurire hari abakinnyi babiri mu blocks batatu bikipe ya APRFC gusa fente onana tamukore ko sai kato Jean Bosco kombirize ku munota 11 rizikwa yamaze kufata kuko anga ntekeza ko ni fote ikenewe kuko nyuma yo kwelimina Prince arabizi ko ruboneka nta warusanga no gutekereza gushyira ku mitwe y'abakinnyi ikipe ya Rayon Sport yahite yemeza ku ikipe ya Rayon Sport yita ku mitwe 32 ku Francis cyane yitewe na Eritse Ruvumbu Nzinga. Eritse Nzinga Ruvumbu ufashe icyemezo hari akaraga umupira kuri Deze Mpoto mu gihe defense y'ikipe ya APR yari ihagaze nabi uwitwa Ngendahimana Eric aragenda wenyine hariya arazamuka araryama hasi arayambura neza koza amenyo ya Godio umupira zamu kukubita kuri poto hejuru uramanuka uri dunda bibuka ya penalty ya Victor Forever yari kwa Eritse Nzinga Ruvumbu kuri Deze Mpoto hariya araryama umupira urabara ko ishimwe Pierre yarare nyuma y'umurongo umupira ukura mukubita mu gitiza ariko witwa Valerie akurikiye neza atemeza ko ari igitego Rayon Sport kimwe APR ubusa kudu Japo Valerie wakurikiye kuko mu byukuri umupira wamaze no kwidunda nyuma y'umurongo gusa mbibutsa ko abanyamahirwe kugeza ubu David wamaze gutera imbere ku kanyenyeri 539 by'umwihariko kuri tariki ya 13 haratangwa imodoka kuri 14 hatangwe imodoka ariko kandi abantu batanu baherekejwe bakaba bagomba kwerekeza Dubai bakagara muri Sheraton ubundi bakamara iminsi itatu nuvuga ngo ni couple n'abantu 10 ni couple zigera kuri 5 hamwe na tsinda pe akanyere gatanu tapira ahita gukora cyane mu cyo junior bagura kwa umupira kwa Claude umupira rogarura nibyo ojya we yahagaze barakina mugunga ari kwa ari epo cyane Adolphe what a save Adolphe mugororero witwa Adolphe hano Claude akuza kazi yasabwa Claude yakoze mu gikuri bamuretse nta mugunga yawe cyo nyine awukuramo ku murongo nibyo reka tuzaza kurana none niba ari ku murongo ushake undebe niba ari ku murongo Adolphe yarari nibyo Adolphe yarari save save ebyiri zose abafite amashyo mugororere Adolphe abashyingira mutangire mutekereza abo muzashyingira Adolphe abafite amavewiti mushake ibyo mubaha ari kwitwa Adolphe ino tsinzi Rayon Sport irayibona iraza kubiri ku mutwe wa Adolphe kubera ko izi ari clear chance ebyiri ikipe ya Pierre aribonye cu ati hu abareyo hejuru cyane yewega majyepfo guhora tokoma